kuba utarishobora kuba banza bizi bimwe by'abantu twakoraga mbanza mbanza buriya abantu bose abakunda kurwana bose bizereramo ko umuntu kubanje aba yagushoboye aba guhaye bimwe kakajwa ajyatanga biba byarangiye umuntu kubanje rero abantu benshi b'indwanyi bahitamo kubanza buriya n'ugusekuye wa mubanje baba bavuga ati nta kundi wari wa mubanje nyine ariko byo kuri mugiye mu mbara gutana mushobora n'ukintu abantu benshi bajya mu kurwana agatsinda baba babanje umuntu babanza akarenga hagatsinda buryo yabanjwe n'umuntu nawe warinde ubundi hari imvugo bavuga ngo first attack first win sinzi niba ari uko nguko nuko bigenda bakavuga ko rero birinda ko ejo Burusiya bwa babanza sibyo nzanyayo ibyo byose nshaka kubabwira ngo ubusanzwe otani fashe iki Ukraine otani yirinze mu buryo buri direct kohereza intwaro nka otani muri Ukraine sibyo nibyo nkubwira ngo otani n'Uburusiya badatinyana aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja zisibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 330 2399 cyangwa 0782 70 4020 ntabwo uzabyicuza reka twongere tubasuhuze mwebwe muhora mudukurikira kuri Nkuye mu Ruge Ive official turagarutse ntabwo rwose tuzahwema kubagezaho amakuru meza kandi asesenguranye ubuhanga Ninzigiyimana Zerubabel wasuhuza ngarukanye na Ive Nkuye mu Ruge mu gashati keza ese nta gashati ndakita gashati ndakita iki ko mbona ari akantu keza cyane simbizi ni ishati ariko ni ishati reka nongere nkusuhuze nkuha n'ikaze muri iki kiganiro amahoro cyane kuri ubu tugiye kwibanda noneho muri NATO niho turi ariko nubwo ari inama ya NATO twebwe turaza kwibanda ku bivugwa kuri Ukraine n'u Burusiya uko bigaragara Ukraine ifitiwe impuhwe nyinshi hano muri NATO ntaza kugaruka ku kibazo n'ubundi umunyamakuru ukomoka muri Ukraine mbere y'uko inama itangira habanje ikiganiro n'itangazamakuru hari umunyamakuru rwose wo muri Ukraine wibarije ikibazo abaza uyu mugabo reka murebe neza mwa bagabo mwe ntaza kuba mbatuburira we ashinzwe ni coordinator ni secretary wa otani general agency Stoltenberg uwo nguwo rero yagiye abazwa ibibazo ari nako agenda bisubiza turaza kugenda tubigarukaho umunyamakuru we ikintu yavuze yagaragaje buryo ki Ukraine ngo ibabaye cyane yagaragaje agahinda ke mbese imbamutima ze yazigaragarije aho ngaho ariko noneho uyu mugabo bita Anomchenko w'umunyamakuru abaza niba OTAN yiteguye ngo kuba yatanga ubufasha bweruye kuri iki gihugu cya Ukraine ubwo ibyo yamusubije turaza kugenda tubigarukaho asa nkaho afite aho yatemeye itaka kuko basanzwe bafasha Ukraine n'ubundi ubwo tuze kurebera hamwe n'ubundi Ukraine yaratumiwe muri iyi nama kandi si umunyamuryango uribuka ko mu nama y'umwaka ushize harimo processes z'uko Ukraine igomba kwinjira muri OTAN ese niho uri kuvuga inama iheruka kubera muri Lithuania yo bakiriyemo Finland yego yaratumiwe ariko niho ahubwo bayikuriye agaho inyuma bayibwira ko ibyo kuyakira bidashoboka none wongeye kubatumira ubwo rero turaza kuba nizere ko maze iminsi ubisaba turaza ko perezida wa Amerika Joe Biden yari yavuze ko nta n'impamvu yo gutumira Ukraine kuko muri ino nama batazayakira nk'umunyamuryango ariko Zelensky akora lobby
ituma icyo kuyinjiza muri otani cyo gishobora kuba topic yongera kuganirwaho muri iyi nama. Kuki iyi nama baza kuganira kuri kukwinjiza ikirende muri otani babizi neza ko bidashoboka. Ndakumenyesha ko nyuma y'uko mbere byabaga opposed n'ibihugu nka Turukiya bikaba opposed n'ibihugu nka Hongiriya bikavuga biti tuvuye kwizima, ukwinjira muri ikirende uyu munsi kuri opposed na leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'Ubudage. Bo bagumisha ikirende mu cyumba cy'Ugereza twita ngo it is kept in limbo, urumva? Ikirende bayigumisha mu rujijo no mu kuhora iburaho yegama, sibyo? Ariko ngiri ya nama ya Hilinski yabereye muri Lituania yo nyine yari ihagije kunyemerera no kunyereka ko Ukraine nta gondo yo bamaze kubona kitazinjizwa muri otani, sibyo? Kuri iyi nshuro barongera babiganireho, ariko icyo Amerika yatangaje kiracyahari gituma Ukraine itakinjira muri otani. Ni ibintu bibiri kandi bitari bishira ku butegetsi bwa Zelensky, kandi nyuma y'ubutegetsi bwa Zelensky njye mbona impinduka muri Ukraine nazo zitazayemerera kwinjirira muri otani. Erega reka nkoroherize Siruba, yego, igitekerezo cyo kwinjiza Ukraine muri otani bamwe bakimenye ejo bundi mu ntambara, ubundi nibwo bimenyekanye, ntabwo mbere byahoze. Ukraine Amerika yatangiye process yo kuyinjiza muri otani 2008, nibwo bwa mbere muri otani beruye ko bashaka Ukraine. Ayo maze kwakira ibihugu byinshi by'ingenzi. Ukraine narakubwiye ngo ibihugu bitatu mu bihugu byahoze muri leta zunze ubumwe z'abasoviyete nibyo bihugu nibura byajya muri otani cyangwa se birimo n'ibyagiyemo. Urushya bakavuga buti izi ngizeremo nk'izi za Sweden na za Finland nta kibazo kirimo. Ibyo bihugu ni Ukraine, ni Belarusi, sibyo? Polonye, majinga ya Polonye deja deda wene wabana na gaga pira muri pani ya tideda kwinjiyemo. Belarusi oya, Ukraine akaguru kamwe in akandi auto, ariko akagezemo kararaswa, sibyo? Amerika yavuze impamvu ebyiri Ukraine itakinjizwa muri otani nona, nyuma yuko bari bamaze kubona ibintu bikomeye. Ukraine ntiyajya muri otani mu ntambara, sibyo? Iri mu ntambara, intambara muri Ukraine yarahagaze, ntirahagarara, irahari. Ukraine ntiyajya muri otani igifite ibibazo bya ruswa. Icyo kibazo cya ruswa nacyo kirahari, hakaba n'icyitwa imiyoborere. Rero kuyigarura mu nama ni ukwerekana ngo igitekerezo cyo gushyira muri Ukraine muri otani nticyapfuye. Mugani wa minisitiri w'intebe mushya w'Ubwongereza Sir Keir Starmer, the idea yo gushyira Ukraine muri otani it is not dead and buried. Mugani wa minisitiri avuga ku bijyanye no kohereza impunzi mu Rwanda. Icyo rero ntabwo kiza no gutwara umwanya munini muri iyi nama y'iminisitiri. Baravuga ko kiri kuri agenda, witegereje nk'ibintu bine nyamukuru bizaganirwaho kirimo, ariko dore kiza kuba gikomeye. Ikiza kuba gikomeye mu byo Ukraine iganirwaho, ubufasha otani ha Ukraine ni ubuhe bujyanye n'igihe? Ese ubu bufasha buzasurvivinga nyuma yo kuza kwa Trump naza? Ibyo bintu ndazigira ngo tubyinjiremo cyane, kuko White House ibiro by'umukuru w'igihugu muri Amerika batangaje ko n'ubundi Joe Biden yarivirinze, mbese yerekanye ko we na allies countries bino bihugu bikaze cyane ngo muri inama baza kwicara ku meza mu kiganiro cyabanje twari twabikumoje, ariko tuvuga ko turaza kubyinjira muzi tukabisobanura. Naje kukubaza nti n'ubundi ndacyabikubaza, ibi bihugu by'ibihangange ko harimo na Russia, hakabamo ni Amerika ndetse n'izi n'Ubwongereza hari burimo, ibi bihugu biraza kwemera icyo Joe Biden avuga ko bagomba gukaza n'ubundi bwa bwirinzi, kuko nk'uko twabigarutseho baraza kubyemeranya. Ese Russia kirimo muri izo allies baraza gufata? Russia ntabwo ari allies, ntabwo ni abasangirangendo, n'abafatanyabikorwa, n'abambari mu kibanza cyiza. Tandukanya allies na superpowers.
Okay. Abarusiya bashobora kwitwa igihugu cy'igihangange yego bakitwa igihugu gikomeye iyo bavuga Allies. Iyo bavuga Allies baravuga ibihugu abambari. Iyo bavuga ngo abambari rero ba Amerika ni ibihugu by'inshuti. Muri ibyo bihugu ntabwo bari mureka nkubwira abambari bari hariya. Nabo banyamuryango ba Otani 32. Sibyo? Ni ibihugu byitwa NATO friendly countries cyangwa se partners. Urasangamo Nouvelle-Zélande, sibyo? Urasangamo Buyapani, urasangamo Korea y'Epfo, urasangamo na Australia. Ni bihugu bine ariko biri mu cyo twita Indo-Pacific Coalition. Ni bya bihugu perezida wa Korea ya ruguru Kim Jong-un akunda kwita ngo ni Korea ni Otani yo muri Aziya. Ibyo bihugu uko ari bine biri muri iyi nama. Ibivugirwa muri iyi nama rero niho nandi mise nkwakirira ntabwo ari ibintu Uburusiya buri kugishwaho inama. Bushobora kubye influence bivuye hanze izi nama twahoze tuganiraho za ba Victoria Urban n'ibindi. Yego. Bashobora kubye influence bivuye mu bikorwa bakoze. Ariko they stand nowhere to be consulted kubiza kuganirwa hariya n'ibyemezo biza gufatwa. Ibyemezo byafatwa bibareba kuko bubashwe batinywe birinda ingaruka zizava mu kutuma batishimira ibyemezo byafashwe ariko mu bantu baza kuganirwaho ntibarimo. Bongereza bo barimo banafite ijambo. Hanyuma ku ruhande rwa Amerika wenda Joe Biden aravuga ibyo ngibyo asa nkaho ari we uri kugashya ubwo bwato. Amerika y'ubwayo nta kibazo ubibona ku ruhande rw'abatuye Amerika, cyane ko bagiye bamwikoma kenshi bati ntabwo dukeneye ko Amerika ikomeza gusponsoriza Ukraine muri izo ntambara. Ni naho rero ibintu bikomereye. Hari icyo mbona muri iyi muri ihuriro misenseka mu mvuze ngo ari icyo mbona umunyarwenya umugezweho mu Rwanda ubwo njye nawe nzajya mba rekomanda ibintu byo kureba bitwa bamwita Isekere nawe undi bakunda kumwita umukonyi ngira ngo njye mvuga ngo hari ikintu Imana imweretse umuha amafaranga wishimiye urwenya rwe cyangwa ubujya krakenze joke avuga ati Imana inyeretse ikintu giye kubimuka. Nyine ariko bikora mu buryo busekeje. Ni umwe mu banyarwenya beza mujye muri Gen Z Committee mu murebe. Ndavuze ni hari icyo mbona na mita numva ni nkaho nsubiyemo imvugo ye maybe aranye influence. Iyi nama yo muri Otani ya none ya 75 ibere Washington muri iminsi itatu. Mwitegemo ko baza kugira ibyo bemerera Ukraine cyangwa se pledge. Binini cyane. Kubera iki barabikorera rimwe bitega ko mu kwa 11 Trump ashobora kuza gutorwa yamara gutorwa noneho ibiva muri Otani bijya muri Ukraine bikagabanyuka cyane. Turaza nabyo kubigarukaho cyane rwose aho ngaho udufashe neza yamara kugabanyuka Otani kaba ntacyo ikiri gufasha nyamara ikenewe. Abantu baribaza batari kubundi Otani ifashe iteye Ukraine maginga ya iki kintu banza abantu batajya bakitaho. Otani nta buryo bw'ingabo ziri hamwe yateguye ziri kurwana mwa ruya rugamba. Cyokoza kuva intambara yatangira kugeza uyu munsi hari abasirikare b'ibihugu bya Otani bagera ku 500,000 baryamiye amajanja kimwe cya kabiri cya miliyoni. Otani yo iyitangaza kuko kuva intambara yatangira bakomeje kwegereza abasirikare benshi u Burusiya. Otani itangaza ko ibyitabiko rigamije kurwana n'u Burusiya ari ukwanga ko hashobora kuba ibyo bita first hand attack, kuba Otani ishobora kuba abanza. Bizi bimwe by'abantu twakoraga mbanza buriya abantu bose abakunda kurwana bose bizereramo ko umuntu kubanje aba yagushoboye aba guhaye bimwe kakajwa ajyatanga biba byarangiye umuntu kubanje. Rero abantu benshi b'indwanyi bahitamo kubanza uriya n'ugusekuye wa mubanje baba bavuga ati nta kundi wari wa mubanje nyine ariko byo kuri mugiye mu mbara gutana mushobora n'umukino abantu benshi bajya mu kurwana agatsinda baba babanje umuntu babanza akarenga hagatsinda burya bayabanjwe n'umuntu nawe wari ubundi hari imvugo bavuga ngo first attack first win
Sinzi niba ari uko nguko nuko bigenda bakavuga ko rero birinda ko ejo Burusiya bwababanza sibyo nzanyayo ibyo byose nshaka kubabwira ngo ubusanzwe OTAN ifasha iki Ukraine OTAN yirinze mu buryo buri direct kohereza intwaro nka OTAN muri Ukraine sibyo nibyo nkubwira ngo OTAN no Burusiya badatinyana bazi icyo gusakirana cyangwa se gusekura numwe ku wundi icyo bisobanuye birinda kohereza abasirikare n'intwaro mu buryo bugeruye nka OTAN bakora iki bakunda ko bica mu byo bita member states buri gihugu kikabikora ku giti cyacyo Polonye ikavuga iti twe dutanze ibihe ni umubanuye w'ibihugu igihugu ni ukuvuga ngo mu buryo bw'amategeko u Rwanda rurwanye na Congo sibyo Congo iteye u Rwanda Uganda yemereye kuvuga ngo bijyanye n'umubano dufitanye n'u Rwanda turarutabaye tuwahaye ubufasha byagashobotse ko EAC ivuga iti twebwe tubikoze nka EAC ariko EAC itanabikoze Uganda ishobora kuvuga iti twe tubikoze nka Uganda n'urugero nguhaye ibyo bintu twatabaraga inshuti tufitanye amasezerano cyo gutabarana mu bya gisirikare impo-entry kandi rwatewe aho ngaho ibi bihugu byo byemereye kubikora gutyo bikazitirwa n'ikintu kimwe cy'uko biri muri OTAN nihazamo igihugu cya OTAN kigatera aricyo muri OTAN biraba bisa nkaho ari otanije kuko nabo aritikire ya gatano yabivuga ngo ni otani itewe itewe batabara bose bikagenda bite bwana zero baho ngaho ikiba igihugu bigenda kimwe cyohereza intwaro ukwacyo cyohereza intwaro ukwacyo mu kohereza intwaro otani sigara ikora iki iratoza abasirikare ba Ukraine sibyo bya gisirikare ibyo General Jens Stoltenberg adava ku butegetsi bwa otani mukwita cyambe riswa 10 ubu navuga ngo iyi somero yo muri Amerika ni ya nyuma ibaye ari umuyobozi wa OTAN nkuru anniversaire y'imyaka 75 ngo babaye mu gihe kimwe 1949 we yavugaga ko ngo ni gutoza ingabo za Ukraine kuva muri Soviet era fighting methods no kuvana ingabo za Ukraine mu kurwana mu buryo bumeze nk'ubwo mu bihe by'abasoviyete byari niyo de soviyete yego niyo kuvuga ngo Ukraine uburyo imeze nk'ubwo Burusiya bw'icyo gihe nyamara Burusiya bwateye imbere Ukraine iracyari yayindi nyambwira abantu hano bamwe bakanseka bavuga ngo zimwe mu ntwaro Ukraine ikoresha Rwanda no Burusiya niza Burusiya yazo muri za 70 muri za 90 gutyo intwaro Ukraine ikoresha Rwanda na Burusiya nizo zimwe muri zo nizo Burusiya niyo mpamvu uzajya usanga ukubona mu Burusiya ngo bahanuye Sukhoi. Sukhoi ni y'Abarusiya. Ni ukuvuga ngo intwaro wenda Ukraine yakoresha zikomeye ni support kura ku bindi bihugu ntabwo bo mbese bo bari inyuma mu bijyanye n'intwaro. Ukraine ifite igisirikare gikomeye kuko nizo ntwaro bafatiye intwaro z'Uburusiya zo muri 80. Sibyo? Icyo gihe Ukraine bari bakiri kumwe. Ukaziha igihugu cya Afurika. Cyaba kiri mu bihugu bifite ibisirikare bikomeye mu isi. Esuzi ngo intwaro ni ikintu badevelopa ukwezi kumwe ku developa intwaro tuvuge ugiye gukora ICBM ugiye gukora Kinza ugiye gukora ATCMS uzi ngo ni ikintu badevelopa ukwezi kumwe cyangwa atandatu proje yo kudevelopa intwaro runaka ishobora no gutwara imyaka 10-10 sibyo ntabwo ari ikintu cyiza gutyo gusa Ukraine isanzwe ikomeye ariko idakomeye byo gutsinda Burusiya iri yonyine ibyo byo ntibishoboka ngira ngo nabo ni inzozi batarota aba rero barayitoza gukoresha izo barayiha amafaranga barayifasha mu buvuzi ariko in case n'ubundi OTAN ya Rwanda n'u Burusiya noneho bahita banyura muri Ukraine byoroshye ibyo nibwo bufasha basanze nzwe baha u Burusiya sorry Ukraine no muri iyi nama rero uzabibona irangiye ntabwo dusigaje igihe kinini n'iminsi ibiri karangira bazemerera igihugu cya Ukraine ubufasha burenze ubwo bari basanzwe babemerera ndakubwira indi ngingo ikomeye yego hari ukuganira ku kintu cyitwa delays cyangwa se ugutinda kw'intwaro n'ubufasha bajyaga babagenera kuki iki kintu kigomba kuganirwaho kirajyana nuko nticyaje giterwa n'ibibazo bya politike mu bihugu bifatanye bikorwa muri Amerika ishyaka ry'aba Republicains ryatinjije ubufasha Amerika yageneye Ukraine bagira ingaruka ku rugamba
mu Burayi babagabo ba Victor Orban n'abandi batinjije ubufasha Union Européenne igenera Ukraine barabaganira ngo none hazajya haba iki muri ibi bintu by'impinduka na politike ziri guhinduka igihe Zelensky yatabazaga cyane uno baratabaza zimwe ntizirahagera none hazaba iki hazakorwa iki in case ibi bintu bikomeje gutinda kuko izo apohivos muri politike z'abanyaburayi n'abanyamerika zirimo kandi ziri kwiyongera buri munsi ibyo nabyo ni ibintu byo kurebwa muri ubwo bufasha ubwo hararibwa hazaza h'abanyamuryango baraba bitegereza bari ibintu byinshi rwose ariko kubireba ikirene ni naho wanjyanye ibyo nibyo bigari hanyuma bwana nkuye mu ruge turashuminga ikintu kimwe Donald Trump atsinze amatora wenda muri Amerika nubwo bamubajije abanyamakuru bamubajije bate se kuri wowe Joe Biden aramutse yikuye muri ikuruse wenda y'amatora wabifata ute Trump ati oya oya ni mureke ibyo sinifuza ko bibaho Joe Biden rwose yava muri ibyo bintu ahubwo ndifuza ko dukomezanya tugahangana Trump arashaka kwasa ikibono bono ngo ni arashaka kwasa ikibono bono ngo nari nyikomeje ikibazo Trump aramutse atsinze ayo matora ko byagaragaye ko ubwo bufasha leta zunze ubumwe za Amerika ihereza Ukraine bushobora guhita bunavaho burundu reka tuvuge ngo bwagenda biguru ntege ariko bwanavaho burundu aho ntabwo bishobora guha icyuho uburusiya noneho koko nkuko Biden avuga ngo barashaka guhindura Ukraine umuyonga igahinduka umuyonga ko Trump avuga kuvanaho ubufasha byuzuye Trump avuga ko igihugu cyose kidatanga nibura kidafata kabiri kwijana by'ingengo y'imari yacyo ngo ijye mu gisirikare kandi bireba otani icyo gihugu kidakwiriye kuba kinabarizwa muri otani ibyo bintu Trump icyo gitekerezo abantu bazi ngo ni gishya gihari kuva 2016 ariko intambara ya Ukraine niyo yaberetse ko Trump yavuga gukuri uzi imaginga y'umusaruro umaze kuva muri icyo gitekerezo ibihugu 33 mu binyamuryango bya otani byose byamaze kugeza kuri icyo kigero cyakabiri kwijana cyo ngengo y'imari ijya mu bimwe bya gisirikare yego kugira ngo bareke kujya bavunisha leta zunze ubumwe za Amerika maginga ya ibihugu bigera ku 9 gusa 10 muri otani nibyo byonyine bitarabasha kugeraho ibyo ni nabyo nkubwira ngo biba biri muri otani ariko bitumva iby'iyi ntambara ibindi byo bikabona nibitabikora hari igihe bizagira bikaba bikomereye bikavuga ati nta kundi tubikore rero niho abantu baganisha bakavuga ngo Trump atowe ibinaniwe ntibibikore nuko gusenyuka kwa otani cyangwa ibihugu bigatangira kwirwanaho kimwe noneho mbabwira amakuru muzatangira kubona mu bihe biri imbere mu by'abantu batangiye gutekereza bo muri otani harimo kuba habaho koordinasiyo ubusanzwe otani uburyo iyoborwa iyoborerwa mu bubiligi bya gisirikare byayo ariko kuko Amerika ariyo itangamo umutahe uruto abandi batanga abagomba kuba ari umujenerali nyibura w'inyenyereshatu iyo mvuze w'inyenyereshatu ntabwo ari hameka ba four stars full general ushobora kuba lieutenant generali sibyo ariko ntabwo ibigomba kuyoborwa n'umuntu utari generali sibyo akenshi akaba ari umunyamerika niyo mpamvu uyu munsi buriya tuba tuvuga ngo umuhuzabikorwa wayo secretary generali ni General Jens Stoltenberg ngira ngo ni umunyanorvege wahoze ari minisitiri w'intebe ku ya mbere z'ukwa cumi arasimburwa n'uwari minisitiri w'intebe mu Buholandi uherutse gutsindwa amatora ariko buriya muri otani kibamba ninde afande Christian Cavoli igizayabo hari gutekerezwa iki rero haratekerezwa ko otani yatunga ibirindiro bikomeye akabaho kimeze nk'ari otani y'abanyaburayi mu Budage aho akaba ariho haba umuyobozi wa otani ni nko kuvuga ngo inikesi ya support ya Amerika yagorana ibintu byagiye mu Budage batangiye kubitekereza ibyo biganisha ku gusenyuka kw'icya otani kiraha ntangaruka byagira byazigira cyane ariko nziza isi yabona amahoro kurenza niyo mpamvu ntabona otani isenyuka otani ivuze ikintu kinini kuri aba bantu otani ivuze kubuza uburusiya kwaguka mu bya gisirikare otani bayita umuryango wa gisirikare ariko ni umuryango wa politiki njya mbwira abantu ngo nta na rimwe igisirikare ntikiyobora politiki ni dutabarane turwanana niho niki
nje mpora mbabwira nti igisirikare n'icyobora politike politike yobora igisirikare utani n'umuryango wa politike ahubwo kuri inzu ya gisirikare no kuvuga ibya gisirikare no kuvuga ibya gisirikare n'umuryango wa politike kuri inzu ya gisirikare rero abanyapolitike bari nyuma ya utani ntibatuma isenyuka hari ikintu kinini utani vuze kuri inzu kigaragara ariko se ubundi ni hame ko kuko nabadukurikiye wenda babimenye ni hame ko Amerika none ariyo yafa ifata umutaye munini mu gufasha ibihugu byose byinjiye mu ntambara ibiretse byagenda bita none se utanikari yayo icyambere wibuke ko utani yavutse kugira ngo irwanye leta zunze ubumwe z'abasoviyete n'abadage nubwo bari baguye bavuga ati batabyura umutwe ariko nyuma batinya ko ubudage leta zunze ubumwe z'abasoviyete zabwigarurira muri 55 babwinjiza muri utani nyuma y'imyaka 6 utani bayo sibyo uko guhangana na leta zunze ubumwe z'abasoviyete kwarangiye leta zunze ubumwe z'abasoviyete zisenyutse mu 1991 ariko itwa Putin ameze nk'uri kuzizura utani rigomba kugumaho uko guhangana na leta zunze ubumwe z'abasoviyete kwazanywe na Amerika niyo mpamvu utani ari produit ya Amerika sibyo kuvuga ngo igomba gutanga menshi sundi utani ni yandi nakubwiye ngo abanyamurayi bafite ikihe kibazo gituma barwana hagati yabo kitari Amerika ntacyo ntacyo intambara za mbere ibyo bapfaga ibyo byararangiye cyane uyu munsi Amerika itanahara abanyaburayi ntibarwana ibituma bashwana ni ibiri inyuma ni nayo mpamvu yaje gusanga yo kubera kwaguka igenda Amerika ibanga ari kurenza uko ingana yota niyo mpamvu igeze muri Aziya nyine niyo mpamvu muri iyi nama barimo muri Amerika ubuyapani buhari niyo mpamvu Korea y'Epfo ihari niyo mpamvu Australia nari nibagiye kubwo yo Atlasia niyo mpamvu Australia ihari niyo mpamvu Nouvelle-Zélande ihari hanyuma se hari ambasada Mike Carpenter ni coordinator muri NATO ko we agaragaza ko otani idafite nyine idafite uburyo bweruye mu gufasha iyi Ukraine kandi bayitumira mu nama Ukraine ni umufatanyabikorwa wa otani numufatanyabikorwa ibintu ntarujije rurimo ntarurimo biri kiriya umuntu ashobora kuba atari umunyamuryango w'umuryango runaka akaba ari umufatanyabikorwa okay reka mbizane mu buryo busanzwe bw'imbere y'abanyarwanda nshobora kuba ntacyo mfana nawe sibyo yego uretse kuba turi ibiremwa muntu tuba turi n'abanyarwanda tuva amaraso tukavuba tuva amaraso ariko ibintu ugiye kureba ugasanga nta na gito mu buryo bw'amaraso n'amasano nimba n'iki nta kintu gito duhuriyeho sibyo ariko tukaba turi inshuti magari twariganye twarakoranye hari umuyobozi twe dufite wabyukaga mu gitondo twamwaka amafaranga akatubwira ati nimwatake atake iyo gahunda yo kwataka iyo mvuze ngo ataka uhita wumva gahunda duhuriyeho urumva ibyo bikatugira iki abanywanyi tugakorana tugasangira ejo n'imiryango ikaba inshuti n'urugero mu by'ukuri ntacyo dupfana ariko dufitanye igihango nitujya mu nama y'umuryango rero rimwe na rimwe dutegura ubukwe kuba waza mu bukwe bwacu nta gitangaza kirimo niba twagize ibyago kuba waza nta gitangaza kirimo sibyo ariko hari ibyo mu muryango rimwe na rimwe bitakureba udashobora kuzamo rero niba noneho ibyo turimo kuganira mu muryango imunsi bireba kugufasha nk'umuntu twabanye kuba twagutumira nta gitangaza kirimo ariko ejo dushobora kuzajya kuganira ibyo kugabana amasambi wacu ntitugutumire Ikirene ni inshuti ni nk'uko ubona n'abayapani bahari uyu munsi watera abayapani sibyo ndetse ko ari usanga nka Amerika ifitanye amasezerano nabo yo gutabara nabi bimeze gutyo ntabwo yabateye utani nyamara iyo birebye bamaze gukora utani yindi hari Taiwan abayapani Philippines Korea y'Epfo Nouvelle-Zélande Australia abana Amerika ubona ko yamaze kubarema ikindi kintu nuko nibwira ko bijyanye no kwanga kurakaza ubushinwa muri iyi minsi ariko ufite urufunguzo rw'intambara ya Ukraine na Taiwan ahubwo akaba wayibona bayitumiye undi akaba iri hariya hanyuma se uko kuba Ukraine wenda ifite inshuti nyinshi niba tuvuge Ukraine ari inshuti ya otani byo biganye ko ifite inshuti nyinshi ibihugu by'inshuti nyinshi ntabwo ari cyo gishobora gukora mu bwonko ahubwo abarusiya bagavuga ati aba jinga bose baraturwanya reka natwe tujye tubereka icyo dushoboye ya ntambara ikareka kugera ku iherezo haracyarimo ubwo ntabwo Burusiya nakubwira ngo barashaka intambara na otani
bazi icyo bivuze notani sinakubwira ngo ishaka intambara n'Uburusiya bazi icyo bivuze ariko kubera kutizera na bose bahora bayitegura abarusi byo kubireba barabireba baranabizi niyo mpamvu batangije intambara kuri Ukraine ariko ntabwo ibyo byabuze intambara kurangira aba baba baganira n'abandi baganira ejo bakagira aho bahurira nicyo nkongera abanyapolitike biga batandukanye namwe abasivili nabo baba abasivili ariko hari igihe baganira gisirikare iyo bari kuganira ku bya gisirikare abantu baca aho bari guhana bimwe bya kakajwi ariko baza kuri kamera bagaseka cyangwa bakaza kuri kamera bagahana bimwe bya kakajwi barangiza bakajya kuganira mu gikari baseka sibyo ndakubwiza ukuri ngo iyi ntambara ntibyagutungura kuva ntimaze amezi 20 hafi n'icyenda kuva imyaka 2 kurenga ntibyagutungura kuva itangiye nka Joe Biden na Putin bamaze kuganira nk'inshuro 10 ariko bibigira icyo twe ntibabitubwire ko baganiriye kuko ubushize Putin niwe watubwiye kwandikiye Biden ntabyo twari tuzi ejo bundi ministri w'ingabo mushya mu Burusiya Belzov yaganiriye na ministri w'ingabo wo muri Amerika Lloyd Austin baravuga ngo hari yashize amezi 15 bataganiye bisobanuye ngo habaho kuganira hari havutse ikibazo cyatumye bataganira amezi 15 ndakubitsa ko intambara yari irimbanyije ko nkubwiye ko imaze amezi hafi 2029 sibyo murayo se 18 ya mbere baganiraga baganiriye kangahe baganiriye iki aba bantu baba baganira kenshi niyo mpamvu n'ibindi byo byose biba bitazabuza ko baganira intambarika igatuza tukazategereza indi yanyuma ikomeye kuyirusha ya ngayo nguko rero ni byo muri OTAN summit iri kubera i Washington DC ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigenze bite 30 ruzi Yastopi. Wari ugiye gusoza se cyangwa ari ugiye gusoza? Okay, ntari. Ngibyo ngayo nguko iby'intambara ya Ukraine n'u Burusiya biri ku murongo w'ibyigwa rwose biri imbere biraridinze muri OTAN summit iri kubera i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo ibikomeza kuvamo ni nkuye mu ruge ive official ntuveho ndakurahiye iyi nama ibitse byinshi isobanuye byinshi ku kazi dukora isobanuye byinshi ku byo nkuye mu ruge ive akomeza kugenda dusobanura icyo nabasaba rero nuko namwe mutava kuri channel kuko mugomba kumenya byinshi anga ive mushimire cyane wakoze ariko hakoze cyane abo tubanye kuva dutangiye kugeza dusoje ubwo tunashimire ekipe tekinike yadufashije mugira umushinga kandi ntimurakare ciao.